intare ni inyamaswa itinywa na benshi kugeza no kubatarayibona. Imiryango myinshi ku isi iyifata nk'ikimenyetso cy'ubuhangange kugeza naho bamwe bayitirira abana babo, abandi bakayitirira ibihugu byabo cyangwa se amakipe y'ibihugu byabo. Iyi nyamaswa itinywa na benshi ku isi ibayeho gute? Irya ibiryo bingana iki? Ireshya gute? Kandi ibasha kubaho imyaka ingahe? Ibibazo ndetse n'ibindi bibazo wibaza ku nyamaswa y'intare nibyo tugiye kukubwira kuri uyu munsi, kuko twagukusanyirije byinshi kuri yo by'umwihariko iziboneka muri Afurika, dore ko ari usanga ibyanya byisanzuye izi nyamaswa zibasha kubamo neza kuruta ahandi hose ku isi. Reka ngo ikaze aho uri hose, ngusabe gukora subscribe niba utarayikora, ndetse no kuduha igitekerezo ku bindi bintu bitandukanye wifuza ko twaza kuganiriza aho ubutaha. Uri kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Kubera ko intare zishyirwa mu cyiciro cy'injangwe nini, intare zo muri Afurika nizo za mbere nini zo mu bwoko bw'injangwe nini, zikaba iza kabiri mu z'umuryango witwa Feldae nyuma y'igisamagwe. Intare benshi bazi nk'umwami w'ishyamba, ni inyamaswa y'inkazi kuko irya ibintu byose by'inyama, bivuze ko nawe yakurya uramutse urebye nabi. Inyamaswa kandi ikaba ikunda kuba ahantu hari umukenye nubwo n'ahandi hose yabasha kuhaba. Ikigereranyo kigaragaza ko iyi ngabo ibipima 280, naho iyi ngore ikagira 130. Ni mu gihe ariko intare yigeze kuba ifite ibiro byinshi cyane kurusha izindi zose, yapimaga ibiro 375. Iyi nyamaswa y'intare igira umuvuduko ukabije kuko ishobora kugendera ku muvuduko wa kilometero 81 mu isaha imwe. Urusaku rwayo mu gihe cyose iri gutonoma rushobora kumvikana mu birometero 8 uvuye aho ibiri. Intare y'ingabo biroroshye cyane kwitandukanya n'iyi ngore kubera ubwoya bwinshi buzwi nk'umugara ibifite mu ijosi. Intare zifite bene ubu bwoya bujya gusa n'umukara cyangwa se n'ubwijimye zikaba ari zo ngabo zikurura cyane intare z'ingore. Intaringa mu gihagararo cyayo kuva ku ijanja kugeza ku rutugu muri rusange ibireshya na metero imwe n'igice. Uburebure bw'ubutambike ku ngabo uri hagati ya santimetero 184 ndetse na 208. Muri rusange cyangwa se mu cyegeranyo, intaringabo ikaba ishobora gupima hagati y'150 ndetse na 225. Intaringa iri muri rusange yo igira igihagararo cya metero imwe. Uburebure bw'ubutambike bwayo bukaba bu hagati ya santimetero 160 ndetse n'185. Intare y'ingore ikaba ishobora gupima hagati y'110 ndetse n'152. Burya intare zifite ubushobozi bwo kuba ahantu hose. Icyakora kuri ubu ziboneka cyane cyane muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ndetse no muri Aziya. Nubwo inyamaswa yitirirwa ku umwami w'ishyamba ariko burya ntiribamo. Intare zikunze kwibera mu mukenye, mu bihuru binini kimwe no mu butayu. Ahantu hambere intare yanga kuba yatura ni mu ishyamba ry'inzitane ndetse n'ahantu hakonja cyane, kuko ntabwo intare zikunda kuba aha hantu. Tugarutse ku byerekeranye n'ibara ry'intare, intare ziba mu bice bijya gukonja cyangwa se bikonje zikunze kugira ubwoya bwirabura. Izo uzisanga mu bice byo munsi y'ubutayu bwa Sahara nka za Namibia ndetse no mu bice by'ubutayu bwa Karahari. Intare ziba ahantu hashyuha zo zikaba zigira ubwoya bwerurutse. Intare ni ubwana benshi bazitinya, ariko burya ni ibisimba bisabana cyane. Intare burya niyo nyamaswa isabana mu muryango w'izo bita injangwe nini. Intare kandi zibaho mu matsinda aho zishobora kubana zigera kuri 25. Ingano y'iri tsinda nayo ishobora kuba ntoya cyangwa se nini bitewe n'agace cyangwa se ingano y'umuhigo uboneka. Iri tsinda kandi rishobora kugirwa n'intare z'ingabo kuva kuri imwe kugeza kuri enye, mu gihe iz'ingore zishobora kuba nyinshi cyane ariko hakaba hari imimiyo izindi ndetse hakanabamo n'intare nto n'ibibwana. Akenshi iyi intare z'ingore arizo zigize umuryango ziba zifite icyo zipfana. Ibi ngibi bikaba biterwa n'uko intare z'ingore zitajya ziva mu muryango. Intare z'ingabo iyo zimaze gukura zirukanwa n'umukuru w'itsinda maze zikajya gushinga umuryango wazo. Mu byerekeranye no gushinga umuryango, intare yirukanwe mu muryango igenda intera nini cyane ishaka izindi ngabo nazo zirukanwe mu muryango bitangira umuryango mushya cyangwa se zigira undi zigarurira. Iyo zimaze kubona umuryango zijyamo
zicibwana byose zihasanze ubundi zikabangurira ingore zisanzemo kugira ngo zibashe gutangira umuryango ugizwe n'amaraso yazo. Mu byerekeranye no guhiga, uri muryango w'intare ugira umuhigo ukunda kurusha undi, ariko kubera intare itagipfa kureka ngo umuhigo yicike uko waba umeze kose, bituma iri nyamaswa zitandukanye ziganje minini nk'imparage, imbogo, inzovuno ndetse n'imvubu n'ibindi. Mu gihe umuhigo wabonetse ari mwinshi cyangwa se uhagije, intare ikaba ishobora kurya ibingana na 15% by'ibiro byayo. Tukiri ku byerekeranye n'imihigo, intare zimara hagati y'amasaha 16 ndetse na 20 zirukanga mu gihe cy'amanywa, ndetse kubera ko zigira imvubura z'ibyuya nkeya, icyo gituma zibungabunga imbaraga zazo mu gihe cy'amanywa, zikaruhuka bihagije kugira ngo zize kubona imbaraga zihagije mu gihe cy'ijoro, aho ziza kuba zigiye guhiga. Kuko intare ari inyamaswa zirya inyama cyane kimwe n'abantu, izi nyamaswa zikunze gupfa hakiri kare. Imyaka intare ishobora kubaho iri hagati y'imyaka 12 ndetse na 15, gusa n'izibirenza zikageza ku myaka 25. Ikindi kintu gitangaje wamenya ku ntare ni uko intare zifite ubushobozi bwo kubyinshura 6 umuntu mu kubasha kumenya hari urumuri. Ibi ngibi bikaba ibyo bituma bitazigora na gato mu guhiga mu gihe cy'ijoro. Intare kandi ikaba ishobora kumara ibyumweru 2 itaranywa amazi kandi ikabaho neza bitewe n'ubuheheri ikura mu maraso y'izindi nyamaswa iba yariye. Hagati y'intare y'ingabo ndetse n'intare y'ingore, ingore nizo zikunze guhiga cyane kandi zigafata umuhigo byoroshye, ariko ku rundi ruhande intare z'ingabo akaba arizo zibanza kurya mbere. Ngibyo ibitandukanye ushobora kubamenya kuri inyamaswa y'inkazi abantu benshi ku isi batinya ndetse yibazaho byinshi bigiye bitandukanye. Reka mushimire wowe twabanye, ubikwe no kuduha igitekerezo kugira ngo tuzakuganirize ku byo wadusabye ubutaha. Ndagushimiye cyane wowe twabanye, mwari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukaba ubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Ubwo koko
wahamagara kuri 0788 36 53 55.